naje gushaka nyine kumushakisha mvuga ngiye kwishakiriza papa yavuga ni wajya hahandi nkareba tujya kuri migration nafite agafoto ka papa n'ifoto yanjye aho gafoto rya gafite se yakubyariye aho ngaho kamonyise ntago nza hano navukiye ntago uzano wavukiye waje gushaka papa wawe unyuze muri ambasade y'u Faransa hari byo wambwiye kare ko yari umusirikare mu ngabo za Minwari bice baguhaye amateka baguhaye kuri papa wawe amazina ye ibyo uzi kuri we wari umusirikare njyewe bamwe bagiye bambira yuko yitwaga David Christophe akaba ngo yari umumenwari cyaga kandi kazi ko muri bare yego ubuzima bwo ni bare ko butoroshye ku bakobwa gataha nsanga babibereye mu nzu nta kibazo bafite ariko bari kuganira nakomanga bakanga kumfungurira ukarara hanze naraye hanze gatatu kose wava ku kazi ukarara hanze uzirikize bakajya bagenda bavuga iki bavugaga ikigandi navuga ngo ngiye kuryama bakaryama nyuma njya gufata ibicuka bakabinkubita ngo iki ibicuka by'amavuta barikubita zo wakoze umutwe ryame ngira ngo namubwire ikibazo wa mama yego reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri hatandukanye ku isi mu bihugu binyuranye murimo nizere yuko ibintu bimeze neza kuko bitameze neza akaba nkurikiye akaba ari ku Simbi TV ndamukomeza ndamubwira yuko ubuzima tubamo niko bimera uyu munsi bimeze neza ejo bigahinduka uyu munsi biba ari bibi cyane warihebye utazi ukuntu bizagenda ejo nyagasani akagutungurira akagukorera igitangaza hari byinshi tuba twaranyuzemo ni nyagasani ubikora niwe bidushoboza ni nayo mpamvu uyu munsi ngiye kuganiriza uyu munyarwandakazi mubona nubwo benshi hari ukuntu hano mu Rwanda dufite imyumvire iciriritse cyangwa se itari yo kubona buri muntu mudahuje uruhu kumva yuko ari umuzungu ariko ntabwo ariko bimeze Amplis we afite n'amateka ashaririye yamukomereye n'uyu munsi aje kuri kamera kugira ngo mubere umuryango zi neza ko muri abantu mpagaciro bumva bafasha Christelle arabakeneye buri muntu ufunguye iyi video Christelle aramukeneye ushobora kuba nta bushobozi bw'amafaranga ufite ukamusengera ushobora kuba utabasha gusenga ukamusura ushobora kuba utabasha ibyo ngibyo ufite akazi ukakamuha ariko amateka yagahinduka Christelle arashaka umuryango akomokamo kandi birashoboka dufatanyije bitewe na detaye cyangwa se ibisobanuro ari buduhe Christelle ikaze ku Isimbi TV urakoze cyane Imana umeze neza yego umeze neza nkunze kusigaye useka sibyo hari ukuntu umuntu agira ibibazo mu buzima ariko ntibimuherane nibura akabasha guseka bitera imbaraga burya n'ugufasha sibyo Christelle ubuse ducya twaganiriye ntabwo twagufashe mbere yuko dutangira ikiganiro yego tujya gufashije byamfashije cyane Imana ishimwe ngaho babwira amazina yawe murakoze cyane nkaba nitwa Muhaye Christelle Muhaye Yesu Christelle nkaba mba Bugesera Gashora niho mba niho ushakira ubuzima yego uvuka hehe ahuzi bakubwiye ko ari buvuka okay murakoze mvuka ku Kamonyi niho nakuriye mbana n'abakecuru n'abasaza niho nasanze aribo nakuranye nabo yego yego mwabyumvise muri make Christelle n'uwo nguwo ubu ngubu bagashora ibugesera namuhamagaye musaba ko twahamusura ambwira yuko bigoye bitewe n'ubuzima bamo buriya umuntu akubwira ati kunsura mu rugo biragoye kunsura aho mba biragoye hari ukuntu nyine biba bigoye mu buryo bumwe cyangwa buri tutari busobanure uvuga ati ahubwo agiye nakwideplasa nkaza aho ngaho tukahaganirira nibyo byanyorohera nibwo umutima wanjye waba ubohotse ntabwo bimworoheye mu buzima nakabaye mfata imodoka nkajya kumureba aho ngaho ariko yambwiye ati nakoroherwa cyane njyewe nje tukaganirira aho ngaho kuko aho ndi biragoye yego muri bakuru murabyumva hanyuma Christelle yahuye n'ikibazo nkuko yababwiye ati nakuze cyangwa se nisanze mbana n'abasaza aribo bandera ariko abo basaza ntago aribo papa ntago aribo mama papa we ni umunyamahanga ariko ntabwo turamenya neza ngo ni umukihe gihugu
niyo mpamvu Kristo yagiye kutubwira inkuru ye kugira ngo turebe ko twamufasha tube twabona trace ya papa we Kriste kugira ngo usubize inyuma wihangane wiyibuka urahagana ukiri muto nibuka yuko nyine gusa nibuka ko nakuze nisanga kwa mukecuru gusa gusa ntabwo nabashe kumenya neza mama ntabwo bashe kumenya mama mukecuru subwo hari hehe wabonaga bagufata gute muri uwo muryango ibyo bakubwiraga umukecuru n'umusaza tubana nta kibazo nagiraga nacyo yamfashaga kungura buri kimwe cyose mu gihe yari ariho akajya yemera nyine agasaka akamfasha mu buryo nyine nawe abona abashije kumfasha agera naho hari undi n'undi mupadiri twaga Honoride w'umuzungu niwe wabashije kumfasha kunjyana ku ishuri niga ahantu bita Ste Nazareti hari Kabgayi umuzungu hari muri paruwasi ari paruwasi iwanyu cyangwa yari muri paruwasi ya Kabgayi yego mbamo harimo abadafite ababyeyi abafite ababyeyi bose nyine bavanze ndahakurira ndiga ariko nkiga natumva kurya abana bambwiraga ikintu simbashe kubyumva kubera ikibazo cyo kutumva amatwi donc amatwi yawe icyo gihe wibuka ko utabashaga kumva yego nkajya niga natiga neza nkarebera ku munwa iby'abandi bavuze byananira niba ari ukwiga nkareba ikayi nkaboroka nigaga mboroka ubwo byananira nabonye umugabo wa nyuma naba nagize gutya nyine nkagira yego aho hari muri primaire yego none se uwo mupadiri yagukuye he mwahuye gute yamenye gute amateka yawe uwo mupadiri naje kumva amakuru yuko yari aziranye na mama ngo niho yajyaga ajya ariko nyuma yaho nza kubaza amakuru barambwira ati ngo ni ibintu ngo bambwiye amakuru atandukanye bambwira ngo ni amafaranga ngo bamwoherezaga papa ngo bakayamuha naho abandi bakambwira ngo yafashaga abantu ni ukuvuga ngo icyo gihe bakubwiye ko uwo mupadiri ari papa wawe wamwohererezaga amafaranga ngo agufashe niko bakubwiye hanyuma abandi bakakubwira abandi bakambwira ati ngo afashe abantu nyine nabo basanzwe nyine muri rusange umupadiri uzi igihugu cye ntago nyizi gusa ni uko nyine naje gushaka nyine kumushakisha mvuga ngiye kwishakiriza papa navuga ni wajya hahandi nkareba ngeze iyo bambwira ko yapfuye abo masanze barambwira ati uyu nguyu yafashaga abantu gusa uwo mupadiri wagiye kumureba ugeze usanga yarapfuye ubwo rero mbura amakuru ndabireka nzira no kujya kuri migrasiyo hari undi mumama w'umukecuru twe twarahuye gushya nyine ubona ashaje akadashaje cyane niwe watangiye kumfasha tujya kuri migrasiyo namfite agafoto ka papa n'ifoto yanjye aho gafoto uracyaga gafite se oya gafite nari ndi umwana kuko nigaga aho ngaho niga interinambamo yakomeza binshakira navuye ku ishuri rero nsanga nta wuhari yarapfuye nawe uwo mupadiri uwo mumama yego mbura amadosiye mbura ukuntu byagenze mbura ukuntu ni bubigenze ndavuga ni se yabisizeyo biranyubera ndabyihorera aho gafoto ka papa wakabuze ryari nakabuze ni muri 2010 nimba ari na kanga hagati ya 2016 gatanu donc ni agafoto wagendanaga wari utunze yego bari baranyereza ndakabura nyine biranyubera nza kujya no kuri ambasade bufaransa ndavuga ni kanjye ngiye kwibariza vuga nyine bimwe mbashije kumenya barambwira ati rero ntabwo twagufasha kuba utazi igihe yaziye mu rwanda kuba utazi icyo yakoraga bambwira ibyo ngibyo nyine nanjye bitacika intege ntacyo reka dusubire inyuma aho wavukiye ku kamonyi aho wisanze ku kamonyi nanze gukoresha aho yavukiye kubera ko nta makuru ahagije afite wasanze urerwa n'abakecuru bike bakubwiye batara byari ibi kuri mama ntere kuri mama ikintu bambwiyeho ni uko nari mfite agafoto ka mama baranyeretse naragafashe nkabitsa mukecuru ngeze aho ngaho nza kugakira umwana wampaye ako gafoto nkareba arakazana nta kiganiro twaganiriye
atavugira amagambo ku ifoto ushango nyoko yari mwiza ariko yakurushaga ubwenge nyoko yari mwiza ariko yakurushaga ubwenge none ngira amatsiko ndavuga nise ibi bintu ko nabisobanukiye bivuze nguki ushatse kumbwira ukecu yari sansuza ati ngo nuko mama wavuka kugena igihugu bumwe ngo kamuvuka kugena igihugu bubiri bubiri biranyobera Nuvuga mama wawe we niwe munyarwanda. Yego. Mama wawe ni umunyarwanda kazi. None se bakubwiye ko yakubyaye mu buhe buryo ko yagusizaho ngo mu buhe buryo. Inkuru baguhaye. Ibyo ntago babimbwiye. Ntiwabajije se mama ari hehe byagenze gute? Bambwiye ko yapfuye. Bambwiye ko yapfuye. Unganute. Mama wawe yapfuye unganute. Nafite imyaka ibiri gutyo nenda kuzuza nitatu. Imyaka ibiri. Yakubyariye aho ngaho kamonyise? Ntabwo nzi ahantu navukiye. Ntabwo uzi ahantu wavukiye? Yego. Waje gushaka papa wawe unyuze muri ambasade y'Ubufaransa. Hari ibyo wambwiye kare ko yari umusirikare mu ngabo za Minwari. Yego. Bike baguhaye amateka baguhaye kuri papa wawe, amazina ye, ibyo uzi kuri we nk'uwari umusirikare. Njyewe bamwe bagiye bambwira yuko yitwaga David Christophe. Akaba ngo yari umumenwari akaba yari n'umusirikare. Ni ukuvuga ngo yitwaga David Christophe. Yego. Akaba yari mu basirikare ba Minwari. Yego. None se yakubyaye mu buhe buryo ibyuzi. Ntabwo mbizi ibyo. Ibyo ntabwo nabashe kubimenya. Yasanze mama Kamonyi yamusanze mama yamusanze Kigali uko babikubwiye. Ibyo ubasha gusobanura ngo bahuriye niba barahuriye muri hoteli ntabwo mbiza ko niko numvise. Kubera ko mu wadukurikiye ushobora gusanga ari umuntu uzi iryo zina. Mu basirikare ba Minwari babaga mu Rwanda cyangwa se akaba azi uwo muntu nawe uri i Burayi cyangwa uri mu gihugu runaka uvuga ko afite umwana muri Afurika kuko azi yuko yakubyaye. Kuko niba hari amafaranga bavuga ko papa yawe yoherezaga bivuze ngo azi neza ko hari hari uwo yahabyaye usibye ko ashobora kuba atagufiteho amakuru nta na bike bakubwiye kuri papa wawe ikindi kintu nari nibutse yuko ba nyine yasize abwiye papa nako asize abwiye mama ngo bazanyite David Christophe izina rye yego niba yari azi ko nzavuka ndi umuhungu ntabwo mbizi nibwo yasize ko abwiye mama wawe ubwo rero bambyaye babona ndi umukobwa David Christophe Rivo yego bahita bakwita Christelle umva ko nibura Christelle haraho wari ugeze uvuga ko ubwo se papa wawe nkiraho ngaho ashobora kuba ari umufaransa ashobora kuba ari umuntu wo mu bihugu by'Uburayi utekereza ko ashobora kuba ari uwahehe kuko amaze nayo ndumva ari amafaransa n'igifaransa ndakekeranya gusa ko ntabwo mbizi neza ushobora kuba wenda ba mu bufaransa wenda niko wenda hahandi rero dusubiye inyuma cya kigo wabagamo cyabagamo abana badafite ababyeyi nawe ukirimo wakibayemo kugeza ryari ubuzima bwari ubuhe nakibayemo imyaka nari mfite ntabwo nyibuka neza ariko ndumva narahavuye nimba ari ni hagati ya muri bibiri na kangahe bibiri na ga hagati ya bibiri na cumi wari ugeze mu wa kangahe aho ngaho nari mvuye mu wa kane wari uvuye mu wa kane wahavuye gute se ujya kugira ngo mave ni uko hajemo akantu ko kumva nyine umwe ambangamira ambwira ati ogoshesha umusatsi ibintu nk'ibyo ntibyagendaga gute kubera yuko hari hari umuntu nyine warambwiye umudetise wa mbere yaravuze ngo sinzongere kogosha ariko nkabona akantu kinuza ko nyine ko kubabangamiraho kubera umusatsi kubera umusatsi no kuba uri umumetisi nza kumva bamwani ntuzagaruke neza bakubwira ko bashaka ko wogosha cyangwa bashaka ko utogosha wowe bashakaga ko nogosha bashaka ko wogosha none nzi ikibazo cyabaga ikihe kuwe umusatsi wari umeze bitandukanye n'iby'abandi yego muri bagenzi bawe inanga tugira ikintu cyo kuvuga ngo umuntu ni umuzungu umuntu ni umunyamahanga wowe aho wabaga byabaga bikomereye bite bakubwiraga ibiki aho ngaho ku kigo yego gusa nyine nta kibazo nagira gusibye ku kantu kabanje kuzamo kwiga narigaga ariko simbashe
nyine kwiga neza kubera kutumva nkajya nyine mbona abandi biga bimwe by'amarenga bona babikora nanyiza kubimenya byanyubera nanyi ngakoresha imiti ururimi rw'amarenga wamaze kurumenya ntabwo ari byose ari ikintu cyo kugerageza icyo gihe ishuri rivamo nibo bafashe umwanzuro wo kugusezerera kubera imisatsi yawe ntabwo bansezeye nabonye atangiye kumera gutyo mita ngewe wahise ujya he nese nsubira kwa mukecu wahasezeye ugeze mu wa kane muri primaire wakomereje he nese nkomereza Kanombe Kanombe ya Kigali yego wabaga Kamonyi ukomereza Kanombe uba hehe ubwo hari ibyo usimbutse wageze Kanombe guteze nageze Kanombe bitewe n'uko hari undi muntu waje kuhamvana njyana aho ngaho ajya niga naho bakuvanye kwa mukecuru bakujyana Kanombe yego ninde umuntu wakujyanye yapfanaga ikintu umuryango yari uwo mu miryango muri famiye yari uwo muri famiye akujyana Kanombe yego uhamaze igihe kingana iki namaze nuko neza ko ndumva yari muri 2000 hagati ya 2008 gutyo wahise ujya muri secondaire cyangwa ukomeje primaire nahise ningera secondaire ngarukira mu wa kabiri wari mu kihe kigo ikigo nigagamo mu wa kabiri ikigo wigagamo muri wakomejemo secondaire yari ahantu bitaga Collège Saint Ignace Collège Saint Ignace waratsindaga se uko wibuka mu ishuri mu wa mbere waratsindaga naho natsinze niga mu wa mbere mu wa kabiri birananira wabaga nk'uwa kangahe igihe nabaga uwa nyuma igihe nabaga nyine negereje uwa nyuma hari nawo naje kugutsinda mba nk'uwa munani uwakwishyuriraga ni uwo muntu wagutwayeyo cyangwa ni mukecuru uwo nahasanze ni wo wakwishyuriraga umumama neza ubwo wavuye mu ishuri kubera ko watsinzwe gusa gusa niko nabonye nyine bitangiye kuzamo n'iki kibazo barambwira ati ngo amafaranga yacu kuyapfusha ubusa atirivemo mpita nangira kwiga imyuga ndabaga rero nshaka kwiga imyuga bampereza iby'imyuga ariko sinatangira uko abandi batangiye nangira hagati ndiga ngira certificat n'amanota nza gukora na stage wakoze uwuhe mwuga yari hoteleri aha hari ikibazo cy'amatwi wigeze kugira cyo kutumva ntabwo wabashaga kumva byose wakoresha amarenga urugendo rwo kugira ngo ukire byagenze gute nibo banjyanye bamvuza hari ahantu bita ntabwo nibuka ukuntu bahita ariko nibo banjyanye bambaga mu gutwi basha kumva kwari ugutwi kumwe yari amatwi yombi kumwe niko bamvuye nye niko kumva donc bakubagiye i Kigali yego amatwi yawe asubira ku murongo yego wiga umwuga wiga hoteleri wigeze se ujya gukora ako kazi ka hoteleri ya nagiye gukorayo stage nkora stage barambwira ati ukome mu boso arambwira ati kora stage nimbona ukora neza urakomeza ndakora birangiye ndagumye ndakora kuko babambwiye ngo ninkomeze noneho hari undi muzungu wamubwiye ati se ko wazanye abandi bakozi umubitubwiye kuko nanzi ko banyanditse mu bakozi ukwezi kwanjye kuragira mbonye amatike agiye kunshirana ndabaga ni mwanyishyuye ko ukwezi kugeze barayanyuma baranyambura barakwambura mpita mbirega ubwo hari mu wuhe mwaka ntabwo nibuka neza ariko ni muri hagati ya 2010 2010 hagati ya 2010 na kangahe nimba ari na gatatu sinibuka neza 2013 ahubwo aricyo nakubajije Christe ubu ufite imyaka ingahe gusa nyine nshishoze navuga nda ugereranyije kubera yuko utabizi gusa nafashe nyine umwaka nyine mbonye bamwe bagiye bambwira ibintu bitandukanye igihe navukiye ariko ntabwo nyizi neza ibyo bakubwiye n'ibyari bihe bambwiye 95 bambwiye 96 bambwiye 98 ari 96 ari 95 byashoboka se buriya ari 95 byashoboka kubera ko papa wari umuminwari kandi 95 nta minwa ntabwo bari mu Rwanda 96 byo ntibyashoboka ubwo ushobora kuri 95 cyangwa 94 kundanga muntu wandikijeho ko wavutse ryari nashyize ibyo mbonye cyane nani ni Kriste wakize uwe mwaka 98 yego ko Yesu wakize 98 urumva rero umuntu akubwiye ngo ariko 98 yaraguhemukiye niyo papa yari waga muri minwari 98 imyaka ingahe ntago ubwira intwari ye kuba ikiri mu Rwanda
urumva rero nawe aramutse abibonye akabona ibyangombwa ashobora kugorana ko yabyemera. Ninde uzaba bikubwiye ngo ushyire 98? Ntabwo ni we ku muntu wabimbwira ko barabimbwiye. Batishyiraho 98 nawe ukubitaho. Aha, aho ngaho wigaga hoteleri utangira n'akazi barakwambura. Wahise ujya kubaye? Nahise nguma aho ngaho nabaga. Kuko natse stage ari hahandi nabaga i Kanombe. Ubi Kanombe, urahaguma. Ndangije nshaka akandi kazi. Nshaka akandi kazi ko muri bar. Muri bar? Yego. Ubuzima bwo muri bar ko buba butoroshye ku bakobwa. Ubuzima bwo muri bar ntabwo buba bworoshye ku bakobwa. Nshaka akazi babonye ko nangiye gushaka akazi aho ngaho. Mbona ntabwo bashimishije. Kuko ikintu nashakaga njyewe nashakaga yuko wo kugira ngo nkomeza mbake buri kimwe kandi nanjye mbona amaze gukura numvaga nanjye nabasayigira. Ugashaka akazi. Ndaje ndavuga reka nanjye nshaka akandi kazi wo kubyane nakabatse nanjye mbasha kwisayigira. Mbona ntabwo babyishimiye aho ngaho. Gushaka akazi. Bashaka ko zajya nguma aho ngaho. Ubwo rero ndangije ndagenda ndakora bakajya bamitike ku kazi bo ngo baranyimitike ku kazi aho ngaho muri bar nibo bampaga itike yo kugenda no kugaruka nkagenda ngakora ngataha ari ukwihangana gusa ariko bigira nka mbona baramimye ngataha nsanga bibereye mu nzu nta kibazo bafite ariko bari kuganira nakomanga bakanga kumfungurira. Ukarara hanze? Naraye hanze gatatu kose. Wava ku kazi ukarara hanze uzira iki? Bavuga ngo natinze kandi niyo masaha natahiraga. Hari uburara se nibura wakoraga? Hari ibintu bibi wakoraga ku buryo wenda babigushinja? Nabyo pe. Bakakuraza hanze? Wababaza impamvu zigiye wenda bwakeye bakabaho? Narababaje bavuga ngo ndatinze kandi niyo masaha natwe twatahiraga. Aho ngaho urahava? Nza kuhava aribo banyirukanye. Barakwirukanye? Baza guhamagara umuntu wari waranzanye nyine aramubwira ngo gwe nutware umuntu amucira n'umugani ngo umanika agati si uwo mugani ntabwo muzi umanika agati wicaye ukamanura ugahagarara ni uwo nguwo. Bahamagara umuntu wakuzanye ngo aza gutware akujyana hehe? Anjyana iwe, yari mama wacu. Dusobanurire hehe? Yari hano i Kigali Nyamirambo. Akujyana i Nyamirambo. Ho urumva ka kazi ko muri bare wari wakavuyemo ugeze Nyamirambo aho ubuzima bwabaye wabaye mu bihe buzima? Nabaye aho ngaho gusa nyine nicara aho ngaho nkajya mbakora ibisanzwe nyine ugeze aho ngaho mbona ntidushobokana mpita nkigira kwansubira kwa mukecuru Kamonyi. Rero Christelle navuga ati nkabona ntabwo dushobokanye ahantu hashobora gutekereza ati Christelle ntiyari ashobotse birumvikana hambere uraharerewe aha kabiri nabo biranze bashobora gutekereza yuko ari wowe wabananizaga kandi burya ubuzima bw'abana badafite ababyeyi bo ubwabo nibo bazi ibyo banyuramo kuko hari n'igihe nakubita ijambo ukumva ewana ari gusubije hahandi habi kabisa. Uburyo rero ubuzima bwawe ari wowe ubwumva kurusha abandi bose hari abantu baraza gutekereza yuko wananiranye cyangwa wabananiraga? Birashoboka. Wabibabwira he iki? Abantu baraza gutekereza yuko hambere waharerewe bakwigishije imyuga urabananiye barakwirukanye ugiye ahandi barakwirukanye abantu baza gutekereza ko ari wowe wananiranye? Yego. Ntabwo ari wowe wananiraga? Oya, ntabwo ari njye wananiraga kuko aho ngaho i Kanombe n'ubundi baje kumfata neza turisanzura nyine mbaho neza narimo nyuma yaho biza guhinduka uwo mumama twabanaga arambwira ati nuzajya ugira ikibazo ujye uze umbwire. Ba bakobwa kuko yabanaga n'abandi b'abuzukuru bakajya bagenda bavuga bavugaga ikigande navuga ngo ngiye kuryama bakaryama nyuma njya gufata ibicupa bakabinkubita. Ngo iki? Ibicupa by'amavuta bakabinkubita ndyame ngira ngo namubwire ikibazo wa mumama akaza akajya kongera gusubira inyuma akabanteranyaho bikongera bikaba bibi. Yego. Uburyo hari n'ubwo bigize no kumbeshyera ikosa nakoze kuko natumvaga nisanga ndi mu mafuti nazi ibyo nakoze. Bisanga ubaye umunyamakosa? Yego. Nuko byaje kugera. Usubira Kamonyi? Yego. Ugeze Kamonyi nyogokuru yari akiriho? Bari bakiriho. Guhise ukoze wagiye gukora twa turimo two mu rugo guhinga warahingaga?
Арао нафашага, гата, симуи, махиридинга, намахене бабая фите. Даташа, дате, канина, гадямба фашутун, кутуримо, дьявол, гуига. Арао фашакува, гарай, винимидж. Арао нафашакува, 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 гарай, винимидж. Бидасанзге курибо, ва купгира гичи, мужунга ганирагана ватура жеванга хо ахуаруту. Ва купгира гичи. Укари кавуцире, нари она курева вфатаган бисанз. Арико, бамгени не, ва вагаватанзме ва вгандур мужунгу зугуи, гандур мужунгу ва вонице, ва кубитице нин. А окони на габжати, нари на кумбанзе кони нари она вути, нин на хунди. Ию манавузи бенгу дивари жеби кубабаз, неби кубабазе, неби гуспизи нима мутима вауэ. Бьяра кубаба зага, бьяра гусьби зага не мате кая а вечья анго. Бьяра мбаба зага, ари кунг бьячи. Ука бьячи. Умутима уку бьячи, дадоро ни вовеншу санга ба дафити. Умутима уку рагахе. Умва не ожидаем его енда его кубава на регуа. На мама ухуера туде уито, анда уде уиханга, на курио енда бурди умна рекуне на мама рукура мугру то ну. Я уроне чива зату казаму комес. Умутима уку янга на уку рагахе. Gusa nyine kugira ngo nihangane byaturutse nuko nagiye nkura genda nkura niyakira numva yuko na bundi buzima nese wagura inkomo murima muri hari imirimo iba yo mu cyare ivunanye watekereza ko papa ari uwo mu gihugu cyiza n'ubwo u Rwanda narwo ari rwiza ariko burya ntabwo tunganya iterambere ari uwo mu gihugu cyiza ushobora no gusanga afite imitungo ikomeye ntabwo bijye bikubabaza iyo watekerezaga ko papa ari mu buzima bwiza ubyekeraga gute gusa nyine nabonaga abandi afite ababyeyi umva nyine agahinda akabaye akana agahinda ariko nkavuga ati ma cyama nkamubona basi n'isura icyo kintu utekereza none Imana ifashije sinzi uko nabigenza ukabona papa gusa Ubumwe imagine gute bitewe nuko uka ka gafoto warufite ke Yego umva meza ati uba wumva meza gute ara gafoto ka warutunze Nawe ugambuga ni buri adisi wabona yibereho neza nawe yarambuze Kavuga ni wenda ari Imana azabikora cyangwa bikararanya ko nge muri ngewe numvaga byararangiye Umvaga byararangiye Ubu ngusu bumva muri wowe hari ikintu umuntu afite umuvandimwe umuntu bavukana wa maraso ikintu muri wowe bumva ari cyo cyangwa atari cyo Bumva papa washobora kuba ariho ku buryo umunsi umwe ashobora kuzahura nawe birashoboka nta kidashoboka kuri iyi si mu gihe nagiye Bumva muri wowe bimeze gute Mba numva wenda ashobora kubaho sindiza kwari n'igihe y'abatari ariko hari imihango Wowe mu mutima wumva uba wumva ariho mu mutima Yego wumva ariho Nyagasana azabikora David de Christophe abantu bari mu Burayi cyangwa na Canada nabyo birashoboka niba ariho buriya amaraso ni ikintu gikomeye cyane benshi mu bametis usanga badafite n'izina rya papa batazi ngo papa ninde yitwa nde yakoraga ibiki mu Rwanda ariko ufite amahirwe yo kwamazina ye uyazi yombi ambasade y'u France niba yakubwiye ko ayo mazina yafite cyangwa muri icyo gihugu bashobora nta kintu bigize bambi Kuko wabonye uri umwana udafite na informasiyo hari umuntu mukuru mwari kumwe yeah. niwe ku giti cyawe waje kubyara byagenze gute ko wabaga mu cyaro naje kugira ngo byare nabanaga n'umukecuru n'umusaza sogokuru na nyogokuru njya gukubitana n'uwo nyine turakundana mbona nyine bigeze kure bigeze aho ngaho nyine wakoraga iki wowe na kimwe na ko wiberaga mu cyaro yego ishuri bona narivuyemo ishuri rya ryaranze ni nza guhura nawe turaganira kuwe yaraza akantu k'akanyarwanda gake yari umu wo mu kiye gihugu yari wo muri Tanzania yari wo muri Tanzania yari umwarabu yari umwarabu wo muri Tanzania ya muri Tanzania harabarabu turahura turaganira Ndiyo nasobanukiye nyine akareba umuntu babaga bari kumwe akambwira umwe agakoresha amarenga ubundi agabwira uwo bari kumwe agusobanurira mu Kinyarwanda ubwo
nzakumubwira ko ntwite nyoko yaneye. Amaze kumva ko yaneye ndahita agenda. Yari yaraje no mu rugo bamubara mubonye. Mwari mumara igihe kimwe kimukundana. Navuga ko wenda ari nk'umwaka gutyo. Mwari mumanye nk'umwaka mukundana. Yaje no kugusura kwa mukecuru. Mwateganyaga se gukora ubukwe? Oya, ikintu yapangaga kujya kunyereka iwabo. Yapangaga kuzajya kukwerekana. Wowe waramweretse kwa mukecuru. Mukecuru se yabyakiriye ate urukundo rwanyu rwawe n'uwo mwana? Nta kibazo, nta kiregeze abivugaho cyane, gusa nyine nabonye aza mu rugo baramubona. Muri make waramukundaga? Yego. Aguhemukira se, wamenye ko yateze indege agiye, ko yagiye? Naje kubimenya nyuma yaho. Wabimenye gute? Yanditse ibaruwa aragusezera, yasize abwira? Ntabwo yigeze ansezera, ariko naje kumva amakuru y'aho yakoreraga. Yakoraga mu biki? Mu bintu bijyanye n'amagazi. Muri gazi. Umwana baba guteye inda nawe aba arigendeye, ngira ngo watangira urundi rugendo rugoye n'umwana uri wenyine. Yego. Byari bimeze gute? Natangiye kugenda, bamwe bangira inama ngo yo kuyikuramo, ndanje ndavuga nti sinshobora. Ndavuga uko bimeze kose, umwana ntakosa afite. Mpita ntekereza ka kantu kuko mama nawe yambyaye. Nawe ntiyagukuramo. Ntiyanyica mu nda. Ubwo natangiye kwiyakira navuga nti ngiye kumubyara azakura nk'uko nanjye nakuze. Niyakira gutyo, umwana ndamurwanaho, ndamwifasha. Hari hari udutungo naroroye iwacu hariya kwa mukecuru. Uduke. Natwo turangoboka. Uduhene. Udutungo. Udutungo? Amatungo. Amatungo. Ngo se si nk'ihene? Nari naroroye intuza, ingurube ebyiri n'agahene. Mu kutwita rero biba bisa nk'ibinsetiranigo urutu tw'ingenzi two kwifashisha. Uratugurisha ubyara neza? Yego. Wabyariye ngo ukamonye? Nagariho nabyaye. Naje kubera ibibazo nari ndimo aho ngaho, nari siteresi yo gutwita, umugabo yagiye. Kubera ukuntu birirwaga bambwira nabi, banyurira ibintu nk'ibyo. Bagucyuriraga ibiki Christelle? Nyine bambwiraga ukuntu ngo ntwaye inda. Nyine amakuru yose yarabaye makuru, ukuntu abaye indaya, ukuntu ibintu biri aho nyine. Agahinda kakanyitsa, nkajya njya mu rutoki. Namara gukura agahinda namaze kura, numva ari natuje, nasubira mu rugo. Ngeze aho ngaho biza kwanga. Biza kwanga? Mpita ngenda, hari hari undi muntu twari dusanzwe tuziranye. Umusore ndagenda muganiza ikibazo cyanjye, mwirohayo nyine ngira ngo mve aho ngaho nyine. Ushaka umugabo uhunze ibibazo? Yego. Umusore se yari inshuti yawe? Eh. Uwo musore yari inshuti yawe? Yego. Ariko yari azi ko inda atari iye. Yari azi ko inda atari iye. Uwo musore umwirohaho, uragenda murabana? Yego. Ndavuga nti nambere umuntu mwiza tuzagumya tubana, nambere umuntu mubi nyine ubwo bizabirangira. Nta nubwo twamaranye n'ukwezi, nta n'imyaka hafi. Mwamaranye ukwezi kumwe? Turabanye, tumaze kubana, ntangira nyine kujya mima, kanshisha inzara, umwana akabura icyo yonka, nkanywa amazi, nari mfite akabibiriya gatoya, isezerano rishya. Ubwo nagenda nkafata nkicara nko mu cyumba nkasega, nyine nkarisoma, ubwo nakumva nuje niryamira. Ahaguha impaka kurima ibiryo? Yeah. Ari wowe watetse? Nyine ntabwo yahahaga. Umwana agera nka saa sita z'ijoro, umwana akarerembura. Njye kuko ntabwo nari nzi ko umwana atungwa n'ibyo mu mabere, nari nzi ko wenda ari uburozi bamuhaye. Yirukanka ajya kuvuza. Ukajya kuvuza? Ubushobozi bukava hehe se? Ni umuntu wavuriraga ku buntu, nyine agatangira. Umusore iwabo hari he? Hari ahantu bita Irurindo. Irurindo? Ni ukuvuga ngo wavuye Kamonyi ujya gushaka umusore? Ntabwo yari Irurindo, we yabaga i Kigali. We yabaga i Kigali. Mwabaga ahagana he? Hano i Nyamirambo. Mbese ubu yakujijije iki kandi yaragukundaga azi neza ibibazo wanyuzemo? We yakubwiye ko uzize iki? Yaje kunyaka telefone anayikuraho, simukadi arayijyana, akajya ajya mu kazi akirwa akararayo, kimwe kigashira, fone yarayitwaye, igipapuro cy'ifishi y'umwana nyingiriza yarakijyanye, irangamuntu byose,
geza aho ngaho hari hari undi muntu yakoreraga kuko nyine ibyo yakoraga yaje kubivamo abagiye mu bintu by'inzo bya bira bijyanye n'inzo bya debating ya betting abijyamo amaze kubijyamo byo ku betting akajya atambwira ngo n'amafaranga afite ndabyakira ndihangana ko mbazi ubuzima nahuye nabwo ndihangana we kandi yo kumuntu byibuze yagira agarura akantu agatima uko bijyamo ajyamo atangishije inama hashize icyumweru agenda afata ya afata amafaranga arajyana agiwabo agiwabo ajya kuzana igipapuro cy'ubutaka agezeyo araza areba undi mukobwa ajya kumusinyira kuri banki kugira ngo bamugurize barayamuha amafaranga ibihumbi 350 ndavuga nti tugiye kureba ikintu dukora wo kugira ngo ayame ngo twicare dutekereze ati turakora iki yahise afata ajyana mu biryo abarezi nta ndi muri debating ajya mu biryo abarezi bayarira nta kimwe kiri mu rugo bahogwaho ndihangana ubuzima nyine ndabwihanganira kugira ngo mfate umwanzuro kugira ntandukane nawe yaje kongera gushaka gutwara irangamuntu yanjye byari n'ibya mbere yatwaye ndaje ndabimwaka ndabimushikuza ku gahato ndangije ahita asohoka ariruka kuko yarantwariye telefone ndamureka ndakinga mpita mfata imyenda yanjye ndayijyana bansingiye kwa mama wacu i Kigali kuko ariho twabaga hafi twegeranye hafi yaho ndagenda mbana nawe turabana nyine nawe yari ubwambe umuntu aba aguhararaye bigeze aho ngaho tuza kubona akantu k'intuza nyine k'abana bakina amakomedi twari duturanye bamwe ngo ariko se waje twigira gukina komedi naragiye nkajyamo ntangiye gukina nakinye akantu gatoya abantu batangira kujya bamamara ngo njye gukina ubwo umwana wanjye yari ataramenya kugenda neza yo kubona ko ari gutangira kugenda uba kwa nyoko wanyu bwira mama wacu ati rero mfasha umwana ngiye gushaka amafaranga nkajya mumfasha n'abanye afite nka makubita 1000 atakira nawe wirira ugira akantu ngeze aho ngaho ndagenda ngakina bakajya mba ku kwezi rimwe n'imwe akama nk'ibihumbi 20 ukwezi kose yego kuko twakinaga rimwe na rimwe ntabwo twakinaga buri gihe ndagenda bampa amafaranga nabona amafaranga bayamaye nkavuga ati mu rugo hakeneye iki n'iki bemeye kumfasha reka nanjye ngo ngire n'icyo mbasayidira aba nagenda nkabaguriye nk'ibiro 10 by'umuceri kawunga utuntu twose kugira utwo ukora mu rugo nyine kugira ngo nibura uruhare kuko nabonaga ari nk'abavandimwe bamfashe nanjye nkaba nababasha kubafasha bigeze aho ngaho nza kubona undi muntu wabaga i Kigali arampamagara ngo ngiye gukina ndakina bigeze imvura iza kugwa mu rukuntu naha ninze ariko atari cyane yezo nsanga yitotombye ndavuga nimbabarira natinze kubera ibi n'ibi aranga atafata umwanzuro ngo ntushobora kongera gusubirayo kuko hari hari andi mafaranga 20 yarasigaye mu bo wakini bari bataranyishyura yari ari aho bataranyishyura ndagenda babwira nimwamaye isabune nka mese imyenda y'umwana barayinyima bayinyimye njya kwikopesha isabune kuri botike barayima y'ijana ndagenda mese imyenda y'umwana araza nsanga aho ndi kumesera ati ese isabune ikure ndayikopesha nizeye ko uzayishyura wenyine abantu nta kibazo hashize icyumweru baraza bameza amafaranga yari asigayemo ndagenda ngura utuntu udukoresho twose amavuta umuti w'isabune utuntu twose tw'ingenzi asigayemo ndagenda ndangura ibisheke na biswi z'akarabo ziraz'ibijumba utangira gucuruza ibisheke ncururiza hafi iruhande rw'inzuki hano i Kigali yego ndangije ndavuga ngiye kurwara ninzajya mbona 100 ngende nagura amata y'umwanjye wenda niyo naburirwamo mba muri ubwo buzima ndangije ndagenda ndacuruza aragenda abwira umuturanyi twari twegeranye ngo ariko senga abana b'iki gihe ngo ntabwo bazi kumva ngo bagire inama ntibumve ngo reba nk'aya mafaranga apfushije akayajyana muri ibi ngibi ngo yabuze iki ngo hari urugo mahiro ndangije ngo nk'ubu ngubu nshatse ngo ari njye naguriye n'icyo kiro cy'inyama nkajya mwumva ko ndiye kubera akamenyero narakuna nabakoreraga yego nanjye ku mutima ati se ko mbwiye gutyo umuntu niba hari uwangiriye inama we ko ari umubyeyi we yangiriye iyihe nama ndabireka ko ari ku mutima wanjye ndangije ndavuga niwe ko acuruza utuntu tw'utubanza nubwo tudahenze we ko wayabona
avuga ngo nta muntu uzangura ibisheke na biswi ku bisheke bya kubirango byarahendaga bisheke kigurishaga desa kubye byarahetse ubuse bisheke barabicuruza ukabona amafaranga yo kubaho yo gutunga umwana yego nago yari menshi ahambaye kuko ni nabashaga gufatanya yafatanya avuga yongeye kugura amata y'ijana cyangwa igikoma cy'ijana mwana akaba asigaye nkongeye nkashyira mu bisheke cyangwa imbuto nazo nazigura waje kujya ubugesera gute se ubugesera ni umuntu wahangiye twatuziranye kujya namaze kubwira yuko umukecuru n'umusaza twabanaga bagiye bitangiye bapfuye ujya kuba aho ngaho ni ukuvuga ngo ni ahantu uba ni umuntu ugucumbikiye gusa ubaho gute se ukora iki hari igihe ngira amahirwe bakampa akazi nkaba nakora gutyoza nk'utuntu tw'utwombo bakampa amafaranga ni ukuvuga ngo ubuzima bwawe nta kintu na kimwe ugira ukora yego ubu wumva se umwana wawe amaze kugira ikinga n'iki afite imyaka ibiri igihe cyo kujya mu ishuri kigiye kugera wumva agomba kuziga nabaga namushyiraga muri mu bana batoya bigayo bigira ubuntu yego niho yigaga bigira ubuntu yego ariko hari igihe ubyo bisumbuye bakajya mu kandi gashuri kisumbuye biva mu maboko ya leta umuntu akiyishyurira amafaranga wumva uzajya uyakura he uzajya gukora akazi ko mu rugo ubashe kubikora amafaranga avemo ngewe nuko nta kandi kazi nari mfite ariko niko nabaye ndimo mvuganye hari igihe bwacya imana igahindura andi mateka umuntu akaba yabasha kubona akazi mu rwanda tugira itsinda ryitwa Metis du Monde niba mbyibuka n'i Burundi ribayo hari umwe muri bo wigeze guhamagara nibura ngo ujye muri iriya gurupe yabo twavuganye kuri WhatsApp bamwe turavugana ko babonye ikiganiro barambwira ngo bankize muri groupe yabo bazaza no kunsura ntabwo baraza kugusura kubaho mu buzima nk'ubungubu bwawe uri mu Metis abandi ba Metis mu bindi bihugu usanga bafashwe nabi tugira amahirwe ko mu Rwanda nta muntu uhohoterwa kubera uruhu rwe ariko mu bindi bihugu hari abo bigiraho ingaruka bitewe n'uko basa cyangwa n'uko bagaragara kuba mu Metis mu Rwanda bimera gute ku giti cyawe uri mu Metis niho wakuriye niho wavukiye nubwo papa wawe yakubyaye agahita yigendera bimera bite yewe kuko nabonaga nta wundi muntu duhuje ururimi nkabona nabasha kwisanzura nk'uko nabona mugenzi wanjye ngo umuvugishe muri make nyine byarambangamiraga cyane ariko namubona nashaka kugira icyo mubwira ari umuzungu kubera iki byarananiraga kuko mwumvaga ko kubera ko nta rurimi muzi hanyuma se abakubona bagatekereza ko utazi ikinyarwanda hari abambonaga nyine twari dusanzwe tuziranye baza bumva ko nzi ikinyarwanda mu makaritsiye bakumva mvuga ikinyarwanda dore umuzungu wapfubye cyangwa ngo dore umuzungu ngo utazi ururimi buriya ni umunyarwanda reka dusoze mwabyumvise amazina Christelle azi ya papa ni David Christophe akaba yari umusirikare muri Minwari mu Rwanda mu myaka ya za 90 kugeza 94 aho ngaho ni nacyo gihe yamubyariye ahita yisubirira iwabo mu by'ukuri nta mateka arambuye amufiteho uko byagenze n'uko nguko asobanuye ariko hari ufite information kuri iryo zina ushobora no gusanga hari akazi yakoraga kazwi hano mu Rwanda wazahamagara Christelle turaza kubaha nimero ye hanyuma ikindi Christelle ariho mu buzima butamworoheye Christelle ni akahe kazi wabasha gukora wenda mu bantu bakubonye na kondisiyo urimo zo kuba ufite umwana ni akahe kazi wabasha gukora umunyarwanda cyangwa utari umunyarwanda ushobora kugufashamo ukabona icyo ukora murakoze cyane ndumva muramutse mumfashije nabasha kureba nk'akantu ko gucuruza ko gukora kugira ngo njye mbasha kubaho n'umwana wanjye kuko basha kumwifasha yego ni ukuvuga ngo wumva wacuruza wumva wacuruza nk'iki bitewe n'ubushobozi runaka wowe kuko rwawe cya kintu ufite ku mutima uvuga uti mana mpaye igishoro kingana gutya nubwo nakora akantu kangana gutya cya kintu umuntu aba afite nk'inzozi mu mutima wumva wari nk'iki wakora ngiye ikintu numva wenda cyabasha kunyungura agashoro wumva kagufasha agashoro kamfasha nyine kugira buri munsi ujye mbona amafaranga yo kujya wumva wenda nahera ku mbuto ugahera nko ku mbuto yego nkashora makeya nabona bizamuka nkongera nkongeraho
Nabona bitagenda ngo nahindura kandi ka. Ibugesera za ngo birakunda. Oya byasaba kujya mu mujyi. Byasaba kuza mu mujyi. Papa w'umwana wandikishije honde. Kumva wawe wase uwo mwabyaranye yitwa gande. Nawe nandikishije ninge wiyandikishije. Uwo mwabyaranye yitwa gande. Yitwaga Manuel. Yitwaga Manuel. W'umwarabu. Cyangwa yarakubeshye. Oya nakwe. Yitwaga ngo Hassan Ahmed. Ahmed Hassan. Ni ukuvuga ngo niwe wakabaye ari se w'umwana. Yego. Ni ukuvuga mu byangombwa handitseho izina ryawe gusa. Yego. Mu bibaho byose mu Rwanda. Ni hehe ufite hitwa umutungo ya kitwa umutungo yawe? Ni iki ufite kitwa umutungo wawe mu Rwanda? Icyo mfite cy'umutungo. Icyo ufite kitwa umutungo wawe mu Rwanda? Mu Rwanda. Mm. Gusa nyine ntawe rwose sibye wenda akantu k'akarima baba baduhaye umukecuru n'umusanzu. Kwa mukecuru hari akarima baguhaye aho mu cyaro ni nako konyine. Ujya ujya kugahinga se? Ndagakodesha. Uragakodesha. Baguha nkangahe yo kuba bagakodesheje? Kubera ko kodesha hariya nyine imirimo ibihari bamanga nk'uduhumbi na cumi natungane. Ibihumbi icumi kugeza igihe umuntu azasarurira. Niba ari amasaka ubwo ni amezi umunani arindwi. Oya agiye bakodesha nk'amezi abiri cyangwa ukwezi kumwe. Amasaka se ari amasaka agiye gushyira mu se? Ntabwo amasaka cyangwa yahinzemo ibijumba. Terwa n'iki haba? Nyagasana azagufashe. Nzi neza ko abantu bazagufasha ku bw'amahirwe afite telefone irimo WhatsApp ku buryo umuntu ashobora kukwandikira wamanye kwandikira abantu. Yego. Urabimenya urandika. Ukafata telefone nyandikire nibwo mbyemera. Oya rata ntaribi. Abantu bazamwandikira, muzamwandikira bari hanze, abafite icyo bamufasha, muzamuvugishe, hanyuma mu bijyanye n'ubuzima bw'ibitagaragara n'imbere. Kristel yarakomeretse. Wumva ari iki kikuremereye ku mutima wawe ku buryo n'abantu bari buze kukureba ari cyo bagomba kuguherekezamo. Mo imbere mu mutima wawe ni iki kiremereye Kristel? Cya kindi iteka kigaruka iyo wibutse ahashize hawe. Iyo ikintu kindemereye umutima ni ubuzima nagiye nyuramo kuva mu bwana bwanjye nkarinda n'uko ngana ubu ngubu. Ntambona nta kintu kirahindukaho. Ni ukuvuga ngo kuva wavuka nta na kimwe gihinduka bihora ari bimwe. Yego. Wumva muri wowe ariko wizeye ko umunsi umwe bizahinduka? Nizera yuko Imana izabikora. Izabikora uko byagenda kose. Urasenga? Yego. Usengera hehe? Muri ADEPR. Muri ADEPR. Aho ngaho i Bugesera. Imana ishimwe. Reka dusoze dushimire abari ibyo kiganiro by'umwihariko dushimire na Kristel ko niwe afite imbaraga zo kuba yabasha kuvuga amateka ye. Yego. Kandi aracyashakisha papa we nyuma y'imyaka 20 hafi n'icyenda ishize atazi ngo papa ari hehe, ari mu kihe gihugu, uretse kuba azi amazina ye n'umwuga yakoraga. Kristel, hari icyo wumva ufite ku mutima wabwira abantu se mbere yuko nkurekura? Icyo nababwira ni uko wenda hagize icyo mumfasha nabasha kwitunga nkatunga umwana wanjye kuko mwifasha ndetse ntange ubwanjye nkazabasha kugira neza abo nzabona bafite ibibazo. Amazina y'umwana nizere ko irya papa utarishyizemo kubera ko yahise agusiga. Wamuhaye utuzina twiza ariko hari igihe umuntu abyara umwana muri izi kondisiyo akamuha amazina mabi. Aya mazina ni nta kibazo. Imana ishimwe. Reka dusoze dushimire by'umwihariko umuntu uzafata umwanya akavugisha Kristel. Uwo muntu ndamushimiye cyane. Hanyuma nshimire Kristel ko nawe azabyitwaramo neza, ubushobozi butoya uzabona, nzi neza yuko uzabubona ukazabukoresha neza. Hanyuma uzampamagara umbwire uko byagenze. Urabinyemereye? Yee cyane. Nibinashoboka ubwo niba ari ikintu bazagushingira nzaza kukureba aho ugiye kuzagishinga. Nibwo hano ku Isimbi niko dukora. Iyo umuntu afashijwe tujya kureba aho ibyo bamufashije niba koko byarabaye. Iyo bitabaye hari n'ufashwa akicikira agahita yigendera. Ariko inyangamugayo akenshi bahita bavuga bati uzaza unsure dore byagenze neza, si byo? Njye nabikubwiye. Wakoze cyane. Ndakoze nawe. Yego.